Nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter Media tugezaho amakuru menshi atandukanye y'imikino abavugwa hano mu Rwanda by'umwihariko kuri ekipe ya Apam Football Club ndetse tukanibanda no ku ikipe y'igihugu gusa turi gutegura uburyo tuzajya tugenda tubanyirizamo n'andi makuru menshi agiye atandukanye abakomeje kugenda avugwa hano mu Rwanda dore ko barimo imikino myinshi igiye itandukanye kabisa tubagezeho byinshi bitandukanye rero gusa muri aka kanya munyemerere tugaruke ku mukino ekipe ya Perfuza na Gaditka hari byo benshi babona hari byo benshi bifuza ndetse turaza no kugaruka ku magambo yatangajwe na Joseph Apam asongwe bemoro ndetse na kwitonda Arebaka ndetse turaza no kugaruka ku magambo yatangajwe n'umuyobozi wa APR Football Club Lieutenant Colonel Richard Classira icyo mbasaba mwebwe no gukurikira aya makuru naho kurikira iki kiganiro mukumva byinshi bitandukanye byatangajwe nyuma y'umukino ubuyobozi bwa APR bwabajijwe niba koko n'abakinnyi burongeramo igisubizo bwasubije nacyo ndaza kukugeza kukigezaho gatanu kuri gatanu icyo usabwa ni ugukurikira amakode kugenda nkugezaho gusa icyo ngusaba ni kimwe kora subscribe we tubanye bwa mbere rizera kutazabura ikintu cyitwa makuru cyangwa se full package y'amakuru abagezweho kandi amakuru bashya agiye atandukanye aho ubuherereye hose tuza abantu mudukurikira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndababona cyane abantu mudukurikira muri Zambia abantu mudukurikira muri Barawi Mozambique na handa atandukanye bwese dukomeje kugenda tubashimira ku bw'urukundo bukomeje kugenda mutwereka gusa icyo tubasaba abantu mudukurikira niba ubonye ads ijemo ihangare rwose uyirebe kuko kuyireba kwawe ni nako kunyinjiriza kwanjye birumvikana kandi ndatekereza ko namwe mutabikunda nkoramomba nago mwabyishima rero iyo urebye izo ads bagushyiriramo nizo zituma nanjye mbona amafaranga abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndababwira cyane namwe muri Zambia rwose mwihangane izo ads mujye muzireba ndabizi bibagoye cyane ariko ukureba ads niko nanjye unyinjiriza ubwo ngubwo twinjira mu mikino cyangwa se mu mukino nyirizina ndetse no mu makuru ya nyuma y'uyu mukino ni amakuru asohotse none ndetse ni inkuru zigiye hanze aka kanya nkavuga nti reka mitinzi bagezaho benshi mu byo bibazaga mu byo bakiri kwibaza ese Ruboneka na Baka bakwiye umwanya ubanza mu twiye tugiye kugira ibyo twabonye APR Football Club CS l'équipe ya Gaditka FC ni APR FC yageze mu ijonjora rya kabiri rya CAF Champions League nyuma yo gusezerera Gaditka FC yo muri Somalia ku giteranyo cy'ibitego bitatu kuri kimwe mu mikino ibiri ubwo birumvikana no mukino ubanza APR Football Club na Gaditka zanganyije igitego kimwe kuri kimwe ni igitego cyari cyaje ku minota 32 cya Gaditka gitsindwe na Hussein Mohamed Farah mu gihe igitego cya APR Football Club cyabonetse ku minota 48 gitsinzwe na Victor Mbaoma Chukwuemeka rero umukino wabaye ku munsi wo kuwa kane ni tariki 24 nibyo ekipe ya APR Football Club yatsinze ibitego bibiri ku busa ni ibitego byaje ku minota 55 gitsinzwe na Joseph Apam Asongwe Bemoro ndetse ikindi cyaje ku minota 88 gitsinzwe na Mugisha Gilbert Barafinda umukinnyi w'abafana nibyo koko umuntu umukino wo kwishyura wabaye ku wa kane nibyo nandi kugarukaho ni APR FC rero yagiye gukina umukino ibonwa mu mabara atandukanye bitewe nuko yari maze iminsi yitwaraho n'abakunzi bayo batishimiye imikinire yayo ariko hari amasomo yasigaye kuri uyu wa kane ariyo tugiye kugarukaho turi kwibaza tuti namwe ndabizi muri kubyibaza ese Ruboneka na kwitonda Rebaka bakwiriye umwanya wo gukina icyo ni kibazo namwe muri kwibaza nanjye ndi kwibaza ariko muri comment muraza kunsubiza icyo kibazo
kimwe mu byagoraga ekipe ya Perifu Bokebe mu mikino nk'itatu yari imaze gukina ni ukugeza imipira myinshi ku ishoboka kuri rutahizamu Victor Mbauwo Macu Kuemeka. No mu gice cya mbere cy'uyu mukino nuko byari bimeze ariko byaje guhinduka ubwo kwitonda Rebaka yasimburaga Nshimire Mari Subayeri Picu. Uyu mukinnyi wacaga ku ruhande rw'iburyo yagezemo ahindura ibintu kubera imikinire yo kuva ku mpande yinjira mu rubuga rw'amahine. Imikinire ya kwitonda Rebaka birumvikana yafashaga ikipe ya Apr Football Club kuba benshi mu rubuga rw'amahina rwa Gadetka bivuye mu gukina no arwinjiramo, bityo bikongera umubare munini w'abakinnyi ba Apr FC bajyaga mu rubuga rw'amahina cyangwa se muri surface ya ekipe ya Gadetka FC. Ikindi gisubizo kwitonda Rebaka yaherezaga ikipe ya Apr Football Club ngira ngo niba mwabibonye ni ukurema uburyo bwinshi bw'ibitego kuko yabaga afite amahirwe yo kuzamura cyangwa se kuzamukana imipira mu kaguru ke k'ibumoso, bityo yabona umwanya agatera ishoti cyangwa agatanga umupira ushobora kubyara uburyo bukomeye cyane imbere y'izamu rya Agaditka. Birumvikana ubu buryo rero nta iyo butakundaga yasubiraga mu kibuga hagati gufasha Bosco Ruboneka kwegera Victor Mbama basaga n'abari gukinana nka ba rutahizamu babiri, kuko uyu munyanigeria hari uburyo yageragezaga kumufungira imipira myinshi ariko bakayimutanga. Undi mukinnyi bigaragara ko kuyu mwanya wo gukina by'umwihariko ubanza mu kibuga ni Ruboneka Jean Bosco nyuma yo gukina inyuma ya rutahizamu Victor Mbama. Bigitangira umutoza Thierry Forgeri ni yamuboneraga umwanya neza ariko iminota mike yamuhaga akinaga neza kuko mu mikino ubanza na Gaditka ari mu bo yagarutseho mu mukino wanjye avuga ko ikipe yabonye ubwinyagamburo ari uko yinjiye mu kibuga. Ibi nibyo byatumye rero kuri uyu mukino mubanza mu kibuga ariko ahengamiye ku ruhande rw'iburyo bitageraga icyo bimufasha. Mu gice cya kabiri rero nibwo uyu musore yagaruye mu kibuga agatakina inyuma ya rutahizamu bityo Shaibubu hakinaga benshi bibazaga imikinire ya Sharaf Eredin Shaibubu, bibaza bati Shibubu akinate Shibubu bite ko tubona mu kibuga bimeze gutya, benshi bakabyibaza. Shibubu yahise yegezwa inyuma noneho akora ya travail ye twabonye, ndetse na benshi mukomeje kugenda mubona ko ari umukinnyi ubushaka gushaka kwirukanka ikibuga cyose avana umupira inyuma wujyana imbere. Bityo rero uyu uri gukina nka nimero 10 twarayibonye uri gukina nka nimero 10 nta bituma utageza ya mipira kuri rutahizamu nkuko byagakwiye kugenda. Ngira ngo ibyo ngibyo nibyo byatumye Shibubu yegera inyuma noneho Ruboneka akina nkuri gukina nimero 10. Izi mpinduka rero zafashije Apr cyane kuko yatangiye gusha uburyo bwinshi bw'ibitego cyane ko wabonaga Ruboneka wahawe amabwiriza yo guterera kure kuko kwinjira mu rugo rw'amahina byari byagoranye. Aha niho uyu mukinnyi yahujije uburyo nka butatu burimo n'uburyo yakubise umutambiko izamu abantu bakurikiye umukino babibonye aho yakuye kuteye ipoto ku buryo bukomeye cyane. Rero benshi basohotse muri stade bahuriza ku uyu mukinnyi akwiye umwanya wo kubanza mu kibuga kandi agakina aho hagati aho gukina ku ruhande nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ni Apr FC muri rusange yitwaye neza ku buryo bushoboka cyane. Nchini noho ikindi kibazo natwe turi kwibaza, ese koko Sharaf Eredin Shaibubu ar Abdurrahmani yaba yabonewe aho akina? Iki ngiki ni kimwe mu bibazo umutoza Thierry Forgeri yari afite mu mikino mike yari amaze gukina, ni ukumenya aho akinisha Shibubu cyangwa se Shaibubu, kuko kuva ku mukino wa mbere wa gishuti wa Marine kugeza ku mukino ubanza na Gaditka uyu mukinnyi yakinaga nkuri inyuma ya Victor Mbama aho benshi bakunze kwita kuri nimero 10 twagiye tubigarukaho. Ariko iyi mikinire yagoraga uyu mukinnyi kuko benshi akenshi yisangaga ari kwirukanka ikibuga cyose, bityo akazi afite ko gushyira Mbama imipira ngo ibitego biboneke ntikagerweho neza nk'uko byari bikwiye kugenda. Kuri uyu mukino rero n'ubundi ni ko umutoza Frogeri yatangiye kumukinisha mu gice cya mbere, nibwo yatangiye amukinisha nka nimero 10 aho uyu munyasudani yari ari imbere ya Nshimire Imana Sumere Pichu ndetse na Injinia Software ya Umugande Tadeo Ruwanga bombi bari bari gukina mu kibuga hagati. Pichu yagiye imbere akina nka nimero 8 Jibuba akira imbere 10 nk'ibisanzwe. Mu gice cya
kabiri rero nibwo Thierry Frogeri yaje gukora impinduka akuramo Picu ashyiramo kwitonda Rebaka ubirumvikane ni kwitonda aradikwazwe nka Baka abenshi nariye bumva amazina ari no kundanga muntu ya Baka Baka ni izina ry'itazirano izimpinduka rero zatumye Ruboneka wari watangiye umukino ari guca ku ruhande rw'iburyo agaruka mu kibuga hagati maze Shibuba subira inyuma gato gufatanya na Tadeyo Ruwanga ahangaha icyo bisobanuye kuba Shibubu yasubiye inyuma gafutina Tadeyo Ruwanga noneho yabonye bwa bw'inyagambo bwe bwo kwirukanka ikibuga cyose ashaka imipira naha niho rero y'umukinnyi yatangiye gukina bimwe aba yifuza byo kwirukanka mu kibuga ngo n'imbikubwiye kuri imipira inyuma akiyereza Ruboneka uri imbere cyangwa akareba impande ziriho Apam asongwe bemoro ndetse na kwitonda Rebaka uyu munyazidane rero Shibubu yakiriye neza benshi basohoka bavuga bati nizere ko cyangwa se twizere ko uyu mugabo yaba yabonewe aho agomba gukina noneho ikindi Mugisha Gilbert aravuga baravuga bati Gilbert ni umukinnyi ukwiye kujya mu kibuga akaba yanavanzamo Gilbert yinjiye mu kibuga rero asimbuye Joseph Apam Asongwe Bemor azamo kuko Apam yaretse igitego Gilbert nawe araza atsinda igitego gusa benshi baravuga bati umukinnyi nk'umukinnyi ukunzwe n'abafana umukinnyi uzi umupira ugirirwa icyizere no mu ikipe y'igihugu yagakwiye guhabwa iminota myinshi yo gukina kuko atanga umusaruro nibyo benshi baravuga bati Mugisha Gilbert umukinnyi w'abafana umukinnyi ukunzwe n'abafana ariko benshi abantu burya tuba turi hanze y'ikibuga ntabwo tuba tuzi iby'umutoza uri ku rwego nk'urwa Thierry Frogeri abatekereza umutoza umaranye igihe n'abakinnyi n'umutoza uzi uburyo abakoreshamo So igihari rero tugiye kugaruka ku magambo yatangajwe na kwitonda Rebaka ndetse turaza no kugaruka ku magambo yavuzwe na chairman wa ekipe ya Apple Football Club bamwita Rietona Colonel Richard Karasa tugiye kubigarukaho rero turebe ese barasaba iki baratangaza iki turaza no kugaruka ku magambo ya president wa Apple Football Club cyangwa za chairman ni ikipe ya Apple Football Club rero urebye byinshi batangaza nkuko Apam Asong Bomoro yagize ati ndishimenye cyane kuko tubonye intsinzi umukino watangiye naba ariko birangiye neza tukageze ku ntego ko twakoreye hamwe nk'ikipe gutsinda igitego cya mbere ni ibintu nari mfitiye amatsiko agaruka kubijyanye n'urugwana nawe yagize ati ni iki ni igihugu cyiza cyama amahirwe yo kwiyerekana ndetse nisanga no bakinnyi beza umwaka wacu imikino waratangiye tugeze mu cyiciro gikurikiraho dusigaje nacyo kukirenga naho rero Mugisha Gilbert nawe yagiye mu kibuga simbuye na karatina ni igitego cya kabiri yagize ati icya mbere navuga nuko abafana bakunda kandi ibyo tutari twaha ikipe byose tuzabibaha byinshi byakosowe mu bakinnyi twabwiye ko tugomba gukira hamwe tugakuramo ikipe kuko byagaragaraga ko tuyirusha arongera agira ati imbere ntibyagenze neza ariko ubu byakunze ibyiza batari babona bazabibona ndabibijeje kandi tuzagera kure hashoboka dufatanyije n'abatoza beza ndetse n'abakinnyi beza dufite gutsinda igitego numva gambi nyotewe na none ndakibonye ndashima Imana yongeyeho rero ko kubatabanza mu kibuga nta kibazo bimuteye kuko ubanzamo mu kimbo cye nawe ntacyo atwaye kandi ahakizera abafana ko azagaragara mu mikino yose. Apele FC rero nkuko nabikubwiye uyu mukino kiraje gukomeza itsinze igitero cy'ibitego bitatu kuri ikimwe nyuma yo kumukira ubanza bari bangayije kibanye ku busa. Tugaruka rero ku magambo ubwo turahita tugana no ku musozo tugaruka ku byatangajwe na chairman wa ekipe ya Apele Football Kerebe babonyita Rietona Colonel Richard Karasira aganira n'itangazamakuru yagize ati we yavuze ati bari bamubabo yabanje gushimira abafana babaye hafi ekipe ashimira abakinnyi babonye intsinzi ndetse anizeza abafana ko ikipe igomba gukora ibishoboka byose noneho avuga ko no kubona ikipe itari kwitwara neza ariko itaramenyerana neza ariko avuga ko mu kwezi kwa cyenda mu kwezi kwa cumi ekipe ya Apple Football Club izaba yamaze kumenyerana izaba imaze kugira umurongo ngenderwaho ikipe igenderaho ndetse izaba ari nayo ikipe ikina umupira mwiza hano mu Rwanda
yakomeje avuga ko bagiye muri shampiyona nibyo na shampiyona iragarutse bagomba kwitegura shampiyona uko bayikina ari nako bari gutegura match bafite muri round ya kabiri cyangwa se mu ijonjoro rya kabiri mbere yuko babona tike ijya mu matsinda bagomba gukina na Pyramid ifatwa nk'umusozi muremure ape football club giye kuzamuka yavuze ko rero ari umukino nk'indi kandi nawo ari umukino bagomba gutegura bityo rero bityo akaba ari byo yavugaga ndetse abajwe no kuba hari mukinnyi bakongeramo yavuze ko byibura uko bihagaze umu ngubu ntago bari guteganya kuba bakongeramo abakinnyi bashya barenze abo ikipe ifite gusa avuga ko hagaragaye andi mahitamo cyangwa se ubundi buryo cyangwa se undi mukinnyi bigaragara ko yafasha APR Football Club kuba yasezerera ekipe ya Pyramid yabafasha gukora ibishoboka byose bagakuramo Pyramid icyo gihe APR Football Club umukinnyi zamusinyisha ayo namagambo yatangajwe na chairman wa ekipe ya APR Football Club ngenda bihamya namagambo yatangaje yayivugiye buretse yabitangarije itangazamakuru avuga ko nihagiro uburyo bushoboka cyangwa se umukinnyi waboneka bigaragara ko yafasha APR Football Club kuba yasezerera ekipe ya Pyramid nta kabuza uyu mukinnyi agomba gusinyira ekipe ya AP Football Club. Reka mashimire rero mpabwiye nti mukomeze mugire ibihe byiza mukanya gato mu kigano gihitamo kiribuze kongera kubageraho mu masaha ari imbere twaza kuganira kuwitwa nige na Kirama ndetse ndamfitiye updates nyinshi z'uyu musore byose turaza kubigarukaho icyo mbasaba nuko muri kumwe nange mukanshyigikira ndetse mugakanda subscribe mukanasherenga